kuwa kane ushize itariki y'eshanu nabaye saa kumi na gatanu twabonye mesaje kuri WhatsApp group yacu y'abantu twiganye kuri telefoni ya Denis Bulldozer ukaba unanditseho bavuga ngo nitwa Donata mushiki wa Denis yagira amenshi ko Denis itajya imana tugira ngo ni amaburage ya Denis yari asanzwe duhora kugira ngo nabaje nitwa Denis wuhe ariko ntabwo nabyumvaga ariko nyuma tubona siriyasi tubona mu bindi binyamakuru batangiye kubyandika ariko na n'ubu ntabwo turabyumva ntabwo turabyemera rero Denis twiganye muri primaire mu Rugunga ape Rugunga asosiyasiyo de parent pour l'education ariane hafi ya manutse kuri cercle twarangije inani n'icyenda ko kera habaga imyaka umunani ya primaire nubwo benshi barangije uretse ko njye narangije mbere inani na gatandatu njya ahandi ariko abenshi barangije icyo gihe Denis rero biragoye kumuvuga kuko na kera ibyo tumwibukiraho mu Rugunga hashize imyaka mirongo itatu ni ugukunda abantu no kugira urugwiro no gusetsa cyane yari afite byenda gusetsa buri kanya akakubwira ngo byenda gusetsa akakubwira yari azi izi zose za byenda gusetsa azi gusetsa icyo gihe ariko na nyuma byarakomeje ahubwo nyine kubera ko twarangije mu Rugunga kera inani n'icyenda turatatana bamwe bajya mu masogonderi muri za interina abandi bajya ahandi na jenoside iraba bamwe bajya mu mahanga tudafitanye kontakiti ariko Denis icyo yakoze nyuma ni ugushakisha buri muntu buriya yashakishije buri muntu ku buryo yaje no gushinga WhatsApp group ya ape Rugunga agashakisha umuntu akamutelefona agashakisha undi ku buryo yaje kudushaka turi benshi ashinga WhatsApp group ya ape Rugunga kandi na muri kuri iyo WhatsApp group nyine ariho yaratubwiraga amaburage nyine no kutubaza uko twifashe ku buryo tumaze gusa nk'abemera yuko yitabye imana twagendaga dusangira ahubwo dupartaje amamesaje agendaga twohereza kuri za mesaje zacu kuri za telefoni zacu ubona ari ibintu byo gushaka kwibaza uko tumeze gushaka kudusetsa no kureba uko twahura kuko ntabwo ari WhatsApp group gusa twagiye duhura inshuro nyinshi kandi niwe wabyoruganizaga agashakisha buri muntu kugira ngo duhure twongere dusabane twiyibutse souvenir za kera mu Rugunga nuko yari ameze ku byo rero za mesaje twagendaga tubona ze individuelle yatwoherezaga zabaga ari kimwe zabaga arizo kudusetsa arizo gushaka kutubwira ngo tubonane tujye kunywa ikirahure ku buryo n'ubungubu nyine bitugora kwemera yuko umuntu nk'uriya yatuvamo na mesaje ya nyuma yatwohereje twagize ngo ni blague hari mesaje nari na postinze hariho utunini tune bakakubwira bati tubwira akanini wahitamo akanini katuma uba perezida akanini katuma ugira ifaranga idolari rimwe buri sogonda akanini katuma udapfa n'akanini katuma usoma ibitekerezo by'abandi we yahise asubiza avuga ati hari ku itariki ya makumyabiri n'umunani y'ukwezi gushize
sinagira akanini katuma mbona isogonda mbona ifaranga idolari buri sogonda hanyuma ntabasha kujya kwivuriza aho nshaka uburyo ntabwo twayumvise batwumvise ari blague natwe twese kuko n'abandi bagiye bagira ibyo bahitamo ariko ejo bundi barayigaruye bati dore ibyo yatubwiye bya nyuma n'iyi message ya nyuma wumva ko wenda hari ikintu ushaka kutubwira ariko atabashije kutubwira ariko ubuzima niko bugenda ngira ngo buri gihe iyo umuntu yitabye imana nyine abantu baravuga bati yari mwiza ariko ntabwo naza ngo mvuge ibyo ntemera kandi ibyo ntabonye iyo ubonye umuntu ibintu byose akubwira ari ibintu byo kugaragariza urukundo kugaragariza urugwiro ko ushaka ko umuhura musabana no gusetsa nta kindi wabona uretse ko ari umuntu wari mwiza yagiye akiri mutoya ariko yagiye asize urukundo mu bo yahuye nabo bose mu bo biganye mu nshuti n'abavandimwe ngo tuzahora tumwibuka twese imana imwibuke idashira koze Olivier mbabarire nizakomeza kwibagirwaho titre kuko kera njye Denis yari yarabimbwiye arambwira ati hari abajyama banjye ngira watungurwa n'abo ari bo rero biba ari iby'agaciro iyo umuntu mubanye muri ibirori tutangiye gusaza nta mpamvu Deni rero niwe watugize abantu turibo Denis yari atuzi kurusha ukuntu twese twari twiyize yajyaga dushyira hasi buri wese akamubwira icyo agomba gukora ndibuka hari igihe yigeze kudufata aratubwira ati wowe ushaka umugabo ati wowe jya hanze buri wese akamuhitiramo yaranyicaje n'undi muntu mbona ntari kuba ntawe witwa Ariane aratubwira ati Radu uretse gushaka umugabo mugende mujye gukora masters ikintu cyambabaje Liane we yaragraduatinze nababaye Denis agiye atarebye ikirori cyanjye cya masters ko niwe muntu watumye njya kuyikora arambwiye ati uretse kurongorwa ubanze dushaka amafaranga uwo mushinga muyoboke yavuzeho wa Gorilla Award ninjye mu Denis yawubwiye bwa mbere aranyicaza arambwiye ati Radu waretse tugakora akantu gutya kubona byagenda neza ariko ibintu byagiye show business numvaga rwose atari ibintu byanjye arambwiye ati genda ukore logo unyoherereze indangamuntu yawe tuwandikishe mbica amazi ndabyihorera sinabijyamo nyuma aza kongera anyicaza arambwira ati hari akantu natekereje ko gukora website ati waretse tukabijyamo mpita nigenda sinongera no kubimuvugisha kuko numvaga atari ibintu byanjye pe nyuma aza kumbwira ati bya bintu nabikoze kandi biri kure isesa ndi kubona abakiriya waje ukaba umusheya wanjye tukwiyandikishanya noneho koko najyaga abona buri munsi ntabyitayeho nyuma aza kurekera kujya yirirwa ambwira ibintu bya business ejo bundi urumva nagiye nihugiraho bimwe byacu ejo bundi aranyandikira ati anyoherereza amafoto menshi cyane twatashye mu kwe y'abashuti bacu arambwira ati dore kera tugikundana di tukibonana ndamubwira ngo nzagusura iki cyumweru icyo cyumweru sinabona uko musura igikurikiyeho abona ndi mu bukwe nashyizeho agasitati arambwira ati komeza urye niyo mesaje yanyuma afite muri telefone yanjye ndamubwira ngo dore ntabwo ndi kukurya nzaza kukureba buri munsi tugapanga ko duhura ariko bimwe byashugure ntitubonane ikintu cyatubabaje iyo gurupe yacu yita abakobwa be yicaje Safi aramubwira ati nta nshuti ziriho kubera kutabonana nawe byaratubabaje ku buryo ijoro batubwiye ko yagiye
ntabwo twaryamye twaraye twicaye burinda bucya kugera izindi saa sita z'undi munsi twumva turi breminze twumva wagira ngo ni nk'aho ari twe tumujyanye ikindi kintu Dennis yajyaga yicara akabwira abantu ati abakobwa banjye narabakoze ndabakora barakura ati ndumva ndi proud yabo kandi koko niwe wadukoze pe hari groupe turi nk'abantu nka batanu twamwitaga papa wacu ndibuka nigihe wamugira inama yo kuza gutura hano mu Kagarama nari umuturanyi we ndamubwira ngo ngwino mu Kagarama haratuje nta bapaparazi ni ngwino n'ubuhunze gato ave Nyamirambo Dennis turaturana akenshi Safi yanshaga akambwira ati tugende kwa muzehe haduhanure twamwitaga muzehe wacu kuko niwe muntu waduhaga inama nta kintu naba narakoze cyangiriye umumaro atari Dennis ukingiriyemo inama yeretse kuri inshuti yanjye abo umuryango wanjye aba umujyanama wanjye ntabwo nzi mbese tubuze umuntu ukomeye mu buzima ikintu twamwifuriza ni uko bidashira mu izina rya bagenzi banjye bose turashimira umuryango we abenshi nibo twababonye ubu ngubu ntabwo ubu ngubu baboneka ariko baduhaye ubutumwa tugira icyo tubwira umuryango inshuti n'abavandimwe batubaye Dennis so nibuka kuri ibyo by'uko twakuranye ndibuka ko mu igurupe yacu twari abantu bageze mu kwicumi tukiri batoya ubundi Deni niwe wari umushyushyarugamba wacu rero umushyushyarugamba niwe watumaga dushyuhaho twaba turi hose mu kazi we wanimaga gurupe niwe wateraga ibyo twitaga imisingo ku buryo kugeza na n'ubu nubwo twajya duhura gake kubera imirimo itandukanye twajya duhura nayo ariko kugeza na n'ubu iyo twahuraga wasanga ari we udushyushye niyo twabaga dushaka kugira ngo adushyushye bivuga rero ko tubuze umuntu tumeze nk'abacitse umutwe ariko ibyo ari byose ubwo n'imana bishatse mu gihe cyari kigeze ariko mu by'ukuri biradutunguye pe biradutunguye ntabwo twumva ko Deni yagenda ikize tukibyumva twakubizwe nk'uko dushaka kugira ngo wenda babitubeshye kubera ko twabibonye bwa mbere umushiki we abyanditse ku rubuga hari umuhungu umwe uba muri amerika uri ku rubuga rwacu yahise avuga ati ariko ibi si byanjye byatera ibyo kutubeshya twumva ntabwo twamaze n'umwanya tutari kubyumva tugira ngo ni buraga ashyizeho yuko yapfuye hashize umwanya nibwo twavuze ngo reka duhamagare umushiki we donatsa tumuhamagaye deja tugomba kurira turavuga ati ibintu nibyo twari twanze kutubwira hari n'undi mu mugenzi wacu wo muri iyo gurupe twakuranye uri hano witwa Felix kugira ngo nawe araza kumfasha icyo yongeraho ubuzima twabanye n'umuvandimwe waducitse niba ari hafi araza kumbaza icyo yongera kuko amateka ni maremare cyane duhombye umuntu wadufashaga mu buzima bwa buri munsi uburyo bwa morali uburyo bw'ibitekerezo ni umuntu wagendanaga n'ibihe bigezweho ikintu kigezweho yatubwiraga ati turi ubu ugahita twandikira ati ibintu bishyashya ibi n'ibi ati mu byo muri nyakatsi urumva rero twahombye ariko ibyo dusigarana ni ibyo ngibyo turavuga ngo ati ibyo umuntu yajyaga atubwira nibura dukomeze tubikore nubwo adahari so ndangije mbashimiye ndabona mwamutabara muri benshi bishimishije cyane pe birashimishije turi kumva tutari twenyine turi kubona cya kintu yaduhingagamo cyo kubana n'abantu cyo kugira ngo biragaragara urebye abantu bari aho ngaho so na Felix yaza akamfasha akagira icyo avuga biba byinshi kuko ikindi nibagiye kubabwira ni uko n'icyo gihe twarabanaga twese turi abasore twabanaga mu nzu tukiri batoya tubishakisha ubuzima uyu ni Felix rero niyo mwe muri abo ngabo twabanaga nawe yadukiye
yakoze interview yitwa Simon Felix. Deni twabanye kuva kera, twayigaga inyuma mu rukundo rwa premier, ndi mu wa munani yari mu wa gatanu ndakeka. Deni ntabwo yagendanaga n'abana bigana, yagendanaga natwe. Yari afite ibitekerezo bikuze cyane bituma ashobora agendana n'abantu bamuruta, aba mu rungano rwe. Ntabwo yakundaga kubikoza cyane, ariko aho intambara jenoside irangiriye muri 1994 nibwo nongeye kumubona ko yaramaze imyaka mikeya nk'ibiri cyangwa itatu i Uganda. Nuko turongera tutangira ubuzima twiyubaka, mbese nk'uko Theo yabivuze, atubera umushyushyarugamba, agakunda kutagira ubwoba bwo guhangana n'ikintu, cyaba ari ikibazo cyangwa cyaba ari n'igisubizo. Yabaga afite ibisubizo byinshi ku bibazo by'ubuzima, kandi agakunda kutubwira ati njye nzaba umuntu w'igihangange, tugasiga twajyana mu plaque. Twarabanye turi nk'abavandimwe, twabaga turi kumwe, haba mu kazi haba n'igihe nta kazi dufite, tugahorana kugira ngo dukore buri gihe umujyo umwe. Aho rero atangiriye kujya mu bintu bya showbiz cyane, ntabwo twakunze kujya duhura keretse ku rubuga, wenda dufite urubuga turiho turibarira ubusa, wenda twabaga tuganira